Yes, reka nizere ko mumeze neza, nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari, natwe tumeze neza turakomeye, abatameze neza ariko nanone mwihangane. Nago turareba ku ruhande rumwe kuko hari abatamera neza bitera impamvu y'ubuzima cyangwa se y'isi tubaho ari igihe bitagenda neza, ariko iyo usenze cyangwa se ukiga kubana n'ubuzima ubayemo hari igihe bigenda neza. Nukabe deprime kubera ubuzima ubayemo. Kuri screen zacu turi kumwe n'umupasiteri, n'umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, n'umuhanuzi kabisa mwiza cyane utari nk'abungubu dusigaye tubona byabaye ibindi bindi. Abahanuzi b'ubungubu basigaye bahanura ukajya ku gasozi ati nsengera indwara zigakira, agategura abantu, ariko indwara zaza zimwe dukenera abantu ukabona nta cyahindutse, ukibaza nyine uko gahunda zimeze. Turaza kuganira na pasiteri tugendeye tubiganiraho, ukeneye kabisa ko mwaza kuba mubana nawe. Reka pasiteri nkwereke ukuntu tubikora. Hari umuntu utajya wumva ikiganiro ngo akirangize ugasanga ari kwandika, njye birambangamira. Hari nk'igikuntu umuntu abifata nabi, yanyandikiye ngo ma nimero za pasiteri sinze muhe, cyangwa akabyandika muri komanteri wazivuze, birambangamira cyane. Reka ngusabe ubanze udushyire imbere y'Imana, numara kudushyira imbere y'Imana tange umurongo wa telefone abantu bakubonaho. Dusenga Imana, Imana nyir'ubutungane, uwera wa Isiraheli, byiringiro byacu mushumba utagira ibihembo, uhabwa icyubahiro, waturinze abanyarwanda muri rusange ndetse n'isi, waturinze ibikomeye byabikwasamiye, uba hafi yacu. Ikiganiro ndi bugire mu bana bawe, ugihe umugisha abagikurikirana, bahabwa umugisha, bamenye ukuri kandi ukuri kuzabahohora. Reko rero ubarengere muri byose, uri Imana ikiranuka kandi uri umushumba utaragira ibihembo. Byose mbyambaje mu izina rya Yesu Kristo, amen. Rero urumva ko wabinsabye, ni byiza kuko dufite tubwira abantu, tubwira ibisimba, tubwira ibiti, tubwira abantu. Prisi 57788 39 30 82. WhatsApp aho ngaho irahari, twavugana mu kifu cyose ufite, ntabwo tuvugana mu matiku, tuvugana mu cyifuzo ufite cyose. Na profesiyo na Kanimba duhita byumvishije agahamagara nimero yanjye, nawe ngize umugisha nkamukiza mu izina rya Yesu, nkamukiza kuko nzamukuraho ibitangaza bitatu agahita akira. Apana ibyo pasi bavuga ngo urabona ko begeyeyo. Kanimba yabahaye umupira ngwaye indwara ikomeye, abo bita ba metre ngo mu buhanuzi. Ngengize Imana kugira kuri Baraka TV, Imana ihe umugisha umuntu wese uzi Kanimba. Ndi yaminiya mbisubiremo, afite nimero ye cyangwa ufashe yanjye ayimuhereza mpamagare, nadakira ari bizabimbaza. Ya nimwe mbivugiye hano, Kanimba nadakira ari bizabimbaza, ko ndi yizeye. Mfite imbaraga z'Imana, ntago imyaka 25 ndi umuprofete, nkiri umuntu ukirunga umunyu udakora mu mboga, ubwo nabyihorera rero kuvuye nimba ndagishyiramo umunyu wumvikana mu mboga, nshaka kumukorera umuti ku buryo abanyarwanda bose bafite uyu n'umupasiteri w'umuhanuzi dufite mu gihugu hano. Umuntu wumva ko afite yari umuryango ampuze na Kanimba ngiye mukiza. Ya Pasiteri, tubaye ikaze, mutangiye mutyo, wenda turagenda tunabigarukaho nk'uko nari mbitangije muri introduction, turaza kugenda tubigarukaho. Ariko nizere ko ahandi muri amahoro, namwe mushime Imana nta kibazo. Mudashime Imana ndakomeye n'umurimo w'Imana, itorero imbaga z'Imana Soir rimo rirakora, nuko tutajya ku mugaragaro, turakora kubera ubushobozi dufite bw'amafaranga, dufite ubushobozi butajya hejuru cyane. So urabona ko COVID yashyize umuraba muri izi ekonomi nyinshi, ibintu byinshi byarahungabanye, ariko turasenga ku cyumweru nimugoroba, kwa kane nani mu gitondo turashyira ku mugaragaro, kugira ngo tugiye mu masare meza ahenze, turacyakorera ahantu nyine twemerewe gukorera. Dimashi ikigoroba saa 9 tukagira saa 12 badufite amasengesho, kwa kane ni uko, ariko tuhasiga ku manywa cyangwa ibintu byose bitangire nabyo atari nka ministeri. Hari umuntu rero akifuza kuba yateana namwe akavuga ngo abana abantu nshaka kuba nabafasha, wenda ari nko mu Rwanda cyangwa se nuri hanze y'u Rwanda,
muteranira ye cyangwa mwaboneka mu we buryo ku buryo umuntu yafatanya namwe dusanga hano biti yabaraya yabaraya no kunyura za kabuga ahantu biti yabaraya ntabwo harakomera cyane nuba umuntu udukorera umurimo y'Imana murakoze rero Imana azakomera bizaca murabona ko n'izibika zari amagi kandi kindi kuba uziko ukorera ari Alpha na Omega itangiye ni herezo ni uzakwagura abantu niyo mpamya mbira abayiskro abapasteri bihaye kuvuga ngo nkuri bitangaza kanimba akaba ari kuborera mu rugo ibitangaza kose ni ibi gutura umuntu hasi hari utkuma abantu bambara mu mwina hangaha mutkuma sinzi nimba ubizi no muri kinya turahaba no muri Uganda tugira amashanyarazi ikoze ku muntu rero gahita kamwinjira mu mubiri agatubwenge bwo nubundi twetuzi experience eh burahari nubuma gukosha gukosha namabuye nubuva ngo yubwo ugatashitira akitura hasi so rero hari ni hari ni nabyita imihamuro koherezaho umuntu umuka w'umuhamuro agatiki ubwenge akazungera ubwo agatabona majiruje akabereke majiruje aho cyo bita majiruje umuntu yinjira mu gikombe umurebe majinoire aka abanyarwanda bafungutse amaso bakareba umuntu yinjira mu gikombe umurebe mujye mubibona hariya umuntu akavuna umusumari we mu maso yawe ubona kawuvuni ariko haba hari imbaraga zikwese ku nta muntu wavura umusumari nta muntu wakuri imodokari no ariko majiruje uzifite si imodoka izamuka ahantu ukuntu hameze ariko majiruje majinoire ikwereka ko umuntu ayikuruye igutwara ubwenge so rero ni ibintu bizwi abantu biga ni imyuka y'amarozi abakonikoni abashigisha ni ibintu bicurwa bikorwa n'imyuka mibi utura umuntu asakaruka agaheba si gitangaza ahubwo igitangaza mukiza kanimba agashima Imana itwaza urahagana akazi wakabonye masasu wabonye akazi joye nabonye akazi abahanuzi bacu ngo birirwa babwira abantu ngo daimoni ngo vuga bara babonye akazi niba dukura akazi kwi kanimba ariko naze mbona abantu benshi babigizeho ikibazo naze mbonura niba ngo yitwa papa bikingi niba rinde turi abantu hasi bakavuga bati bya kubeshya abantu hijya kugasoze kuki abantu bayigira batyo papa kisi mutinzeho ntabwo mwijire mu buzima afite umuhamagaro we numushumba numurevera pasteur ntabwo ndahishurwa buzima bwa papa kingi ariko rahabura giye mpishurirwa nabo bafite iyo myuka ariko sindasinzira pakingi imenye gahunda yiwe so rero nagira mbwira abantu akazi kabura apakingi yabonye akazi kwikanimba widekara mfite indwara idakira apakingi rero nakura akazi kwikanimba dushimi sina nge nemeye ko nge na kanimba nge musengera gakira nadakira nibi zabimbaza ya ni mbereke kuko kwahombye umuhanuzi w'urusizi umwacyangwa ariko ntabwo kwamuhombye Imana yaramucyuye yakoze mu gihe kiwe buriya obaridi yabahari kanimba batomboye abakize umwanyume kanimba ariko nyine ratashye ako ndahari nanjye umwana ndahari tuva hamwe dukora bimwe twizera bimwe ndizera kuko imbaraga zari kumukoresha nange zindiho ubu kanimba bayakize kuko obaridi ari umurasanzwe n'abandi bose guhebesha umuntu kumutura hasi si gitangaza ubakira umuntu inzu amenye kufi gitangaza sengira umuntu agure fewiti kufi gitangaza kutura umuntu hasi ha ntagonye byemiranye cyane ushaka gitangaza bifatika nimo ntarwayo se tumukore akazi rabahanuzi tumukore hiki aho no mwizo yemera ko bahanuzi bahari na kuzuvura rero ngo atuye umuntu hasi ngo amademo yamuvuyemo urukumva ngo bebe dufite abagabo hano hanze za mayobozi irahagaze mu rumogi tuzikorera akazi gure za fe uti zidushimire ahubwo se umufite nimira kanimba uze kuza kuyimba nge mukorera akazi maze no mwese mwemere none ikibazo ko muzaba undi resebure ngo ni umukuru w'abadayimoni ndo defu yanyu n'umugira ubu nimba aho umuntu wanyari muzima muzaba dure pasteur w'umuresebure yasamira iyo bayirunda runde urumva ko yaravunitse azahirya ari muzima ajya gushima izina ry'Uwiteka niko kazi nde natangiye iyo operasiyo ahabwa umuntu hafi y'umuryango we nasange mwereke ukuntu ibintu bikorwa mwereke imiti
mukorera umuti ubwo rwose rumenye ko ari umuhanuzi hano na gutura umuntu hasi rero ntabwo ari igikorwa ngindwara idakira ndi na Yesu turamukora akazi ya ngindwara idakira wowe wemera kibaho ntani mwitaba ntani mwibaho urumva ari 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 sirimu ari umugera ari kanser ari diabete niyo umugera nyine ari sirimu mvuze mu ruganda byose mu kiganza cyanjye birimo kuko imyaka 20 ni 5 ndi mu uyu mugi ndafite naho nkuri izindi imbaraga ntaba zirahari imbaraga zirahari oya zirahari oya zirahari zirahari ndazifite none mbwije ukuri uko nta gushaka ibikino kugira pasteur uhora buri munsi a pasteur basuzugurwa aribo biswe ngo nabaki bose ndi gitangazwa kibona real mecho kwa mecho kabona ko buryo hari abantu bafite imbaraga rero kuza ubwira umuntu ngo kanimbara arwaye ukaza umuvugiraho uri pasteur ahubwo akazi kabonetse fanya oh fanya kazi dunia ni mbaya mama kaze mukorera akazi ngewe ya nada kirari ibo ibikubaza yakira usiko nakina kizaba yambaye uri kumva ntakina zaba yambaye ndabikora kugira ngo mineke abanyarwa kuko muri sehe ari imana nta kindi kirimbi korera namwesukuruse oya ndagenda nimba ari n'umuntu wabo n'undi wese w'umuyobozi tujyane njye mukore akazi ya ntacyo musaba na ya maturo basaba ngo ya mihigo bya 10 no ndashaka nkuru umunyarwanda akazi maze babone ko ndi umuhanuzi mu gihugu cy'u Rwanda arabaza bitewe umuntu urabona ngo abapasteur biyi miss buse nk'aba pasteur birwa kuri ku stage hari ya biyamini abakora ikise buri nyine nsubiza utura abantu ke hari umuntu wavuze ngo muri Afrika ngo niwe muhanuzi we yine ngo kese ngo hari nduzaza nakabonye kajingo namusete cyane nambwa ati peti kinira namafaranga ni vewe tufite ni ibitaro namashuri namanyama menshi wariye ni inkoko ze kuvugira muri uze guhimbira ku bantu hari abantu babaye hano urumva nabanze ko ngirishanye mwereke ikibuga arimo ko ari abantu bafite izindi mbaga bizigamyeho urabona badufite abita ngo akandi kantu kari hejuru yarafite umwitero Eliya ufite ikibazo nge simvuga ngo ibya idigire no ndashaka ukoropa umwanda mu murimo w'Imana mbere cyo umuntu hasi sakazi uri kumva nge mbere cyo kuntu kanimba njya musinye gushima akarya inkoko yiwe akanywa cyajyanywa kiwe maze nka mu muntu wabari muzima nanye nkabati dore umuhanuzi muri Israheli uhari kuko abantu babanywa abahanuzi bike gihe nabateka iki mitwe ngo mitwe ahubwo n'abahanuzi bateka imitwe nabo bose bazapfa afite ibibazo nabo niyo mpamvu n'abahanuzi bo mu Rwanda nta mafaranga bagira n'uyu afite ayarya nabi kwa guteka imitwe mitwe ntigira inyama urumva abahanuzi bo mu Rwanda barakenye nugenda ku modoka ina abenshi bayakura hanze nabagiye gukora amasitori hanze kugira ngo bafashwe abahangaha kiretse nibanga ese wati dore umuntu afite amafaranga uyu hano kubera iki guteka imitwe imana ibarinde guteka imitwe abatanzania bateka amaroti aba amerika bateka amaroti aho muri nigeria bateka amaroti south africa babushire bateka amaroti abacu mu Rwanda bateka imitwe nta nyama bazigira bajye gufana inzara abahanuzi bahanga nawe yakugezemo se ntago nteka imitwe uzaba se ubaza umve nyine mbyumva n'abanyarwanda hano ngaba pasteur mu Rwanda bateka imitwe niyo mpamvu baza zengeye kwishyura inzu ni ikibazo kurya ni ikibazo kayanja ateka amaroti itwa ateka amaroti afite vewiti urikuva nani Ben Hini ateka amaroti urikuva nani Tebi Joshua yarapfuye ateka amaroti Bushire ateka afite indege ateka amaroti abo iwacu mu Rwanda abateka mitwe inzara yarabishe barapfuye umutwe ntugira inyama niyo mpamvu bapfire muri iki gihugu n'inzara ntimuteka imitwe mwa pasteur imwe nimuteka amaroti nange mutere imbere mugura indege
nani mutere imbere mugure nani nani mugira barinzi mutere imbere ntamwe nyere ku pasi ukomeye hangaho ukomeye hanga ni bangahe wanyere ka hanga bana ba crode bayongwe eh bara bateka imitwe Ba ni na kuvuga nyine batekimitwe bateka maroti na abana bateka maroti uzina ni mukayo ngena mukayanja afite indege bugingo afite ama televiziyo afite abandi bihumbi hafi 100 afite ama deje afite ama amavuri afite ibitaro Bushira afite indege n'abarinzi bamurinda wabyumvishije kubera iki ntago bateka imitwe bateka maroti abiwacu turahangayitse kwa guteka imitwe twaravumwe nkaba mwatetse amaroti wakoze umwana kwateka imitwe ugira inyama we kuwariye we nyama mutwe ugira inyama tubiza baraka mutwe ugira inyama mutwe nta nyama zibamo ariko menya buteka mu isombe Nibyo bose bafite rero n'ibyo. None se bagiye nyine aba hanuzi bo mu Rwanda bamwe bake nyine barimwe bateka imitwe bakicira babandi bari guteka maroti cyangwa nabayateka ntibibonwe kubera babandi bateka imitwe. Urabona hano mu Rwanda dufite apasa teka imitwe maroti. Ariko ntibibonwe kubera abateka imitwe aribo benshi. Eh niyo mpamvu ubukire bwabishe barazengeye. Uramuha igihumbi unamuguri unamukishije. Uramuha sengisa namukishije. Uteka motra gura fe witi dirimi mana hamagaye. Uri kumva? Uteka motra gura arafungura ama televiziyo dirimi mana hamagaye. Uteka motra afungura zarane za shop dirimi mana hamagaye. Nonge nge sindi murangwa bateka imitwe. No! Sizi ni mpamu bivuga. Hari muravuze ngakoze ibimana binda. Uri kumva? Yego. Yese ndabona umugongo muri iki gihugu. Abahanuzi ngo binda wane umugongo ari he tumugeho tumukurikire mwese gusebanya ndavuga n'umuntu wese wataye umugore cyangwa umugore yataye cyangwa umugabo akamuta hari hose muri Afrika ndavuga namwe nginje kubakorera akazi noneho njenje ndi ikimanuka imyaka sigaje noneho ndakora ibintu ku buryo abanyarwanda bati none uyu muntu ni igiki abanzi bazabadira umuhanuzi mukuru abatanzi andi Kristo abazi imana indimu dore umuhanuzi mukuru ntugende n'amaguru wowe ufite inzu oya mukanya uze kunyandikira gapapuro ndakanja nkamire umwe nkeneye inzu nkeneye imodoka nkeneye umugore ubya ntiri kwa baraka tangira amazina yawe yombi na papa wawe ndakanja nkamire nutabibona imana izabimbaza do uri guseka no se ya ngende guseka eh baza umfe nyine ufata gapapuro nisa n'imba na hano bikoje cyangwa kamera uzambeshuza ngiyewe ngende runaka wo kwa runaka nkeneye inzu nkeneye imodoka nkeneye umugore mbisabye mu izina rya Yesu mbihaye umuprofeta bindemere ndagahekenya urukumva ndakamira n'amaso abirebo hano nimara ukamira ibi ngose ni tayari birishya ku murongo kibro nta bikufite na gakara na gakayi na kambonera ikiganiro yibunda ndabikora ku mugaragaro w'umuntu kugira ngo abantu baruhuke bamenye ko muri Israheli ari iki harima ngo abateka mitwe sha mbabwije uko inono nabi muku umuhanuzi mukuru ndababwira ngo 2023 nuko umurongo utundwa umurongo hano wati kwabonye umuhanuzi icyo ushaka umuhubwire nimba ndi andi Kristo kubaka inzu uzanyemere nimba ndu w'Imana ukabona vewe iti uzanyemeye nabwo uko ushaka kose ariko uzanyemera noneho nimba ndi Kristo ari guha iyo nzu ukarya inzu ukananywa ukabona umugore wawe mwiza mbe ndi Kristo
nimba ari Imana iguhaye iyo nzu ukabona imodoka nziza nk'umukozi w'iki w'Imana nimba shitani ari utanga ibintu Imana ari cyenyege uzasenga shitani ariko Imana nimba ari ibitanga uzasenga Imana ukiranuke ariko shaka kw'abantu bava mu rungu abangano bava mu rungu abangano ndabitangaje kuri kamera hano ya Baraka TV ndabizi babudukata baduha abandi twatewe mwatewe nyine naje eho kwashaka kugira ngo nange nereke abantu imbaga nari mfite buryo imyaka 25 ndi mu mujyo Kigali nsengera abantu bakira ntibabyemere nsengera abantu bagahumanuka ntibabyemere ndase no mbakore no live live cyangwa ibuze iwanje hatonda umurongo w'abantu ijana basubijwe kuri biro yanjye ijana base gusaba ijana basubijwe n'abandi ijana baje gusaba mbakorera n'inzigo zizemo nzikorere nibyiza kabisa n'ukuri nsanze ibi byo gukina n'Imana zacu n'ukina abana ngo ngewe ndu mupfumu nkora ibi oyange sinzi sizakora blanc ntawe nzava ngo yituye hasi ahubwo nzamba kora ku mugaragaro umugwara kunaniye ndaguha hit umugwara kubahe urumva amafaranga nze ukunda ndaguha igikundiro cy'amafaranga wabyumvise umuntu abaturayamuha urafite ndafite usigenda n'amaguru hose ndari wanje ndi munzu ndi etage urambaza iki kindi urumva ngewe urifuza akazi ntacyo uzana basaba none mbanze mvuga none wabo ngo abona ngo zayituro oya mbanze kwanza nandika izina ryanjye none baze gutura bo kuko ntago wanjye na ukuriye ntabwo wanje nge si bya bindi ngo ubanze n'ubufuragiro ngo usane ngo urubumbiro ngo cyangwa ubanze n'igituro ngo cyo kwihuma ngo byose oya nge ni ngo ukorera ntabwo ushobora kundya ntibishoboka ubwo waburiye umuriro kuko ndambiye Imana itavuga ntinakore ndayivumye abantu barahangayitse amadivorce urumva buri umuntu we hari umuhanzi ukomeye hano wari mu nzego zikomeye simuvuze ajya kurongo yaranshatse ndambwa ati rero ndebera uburyo gahunda imeze kata ndambwa ati rero we kata ngata nguhaye niyi gendera kuri uyu murongo wanje na bimuku ibi nguhaye genda ubigendereho hari cyo mpaye ati ntacyo nguhaye na bi ariko zashima urikumva aragenda arakorerwa ubu n'umugore we bagezwa hafi nka batanu ubu ni shuwa diru barabanye neza nta mpungenge ibintu ni sawa ako se mwabantu mwe nzababwiza iki tuzababwiza iki kujya mu n'amahoro mwisi murye mwenje oyinge mu byine muhimbaze abahimbaze uzukundi firyo ngo babaca amafaranga intaye ngo uciye none ndakorera ku buso ariko nyuma yaho nawe ishimwe izaryirukanka kuko ntabwo wamira wama ibyo nawukoreye Baraka rero tuvuga aya magambo ngo abana abahanuzi b'ibinyoma sawa ariko urakorerwa abahanuzi b'iki b'ibinyoma imyaka 25 iranyemera guhindura ibintu mu Banyarwanda Vincent ahubwo niba atanumva ahubwo passport yanjye iri ku musego ngiye kubihereza Abarundi shaka Abarundi bahabwe Abanyarwanda bo babyimbe nibanga Abarundi nabo ndaha Abanyakenya ariko sinshaka kubona abakristu batukwa kubwo izina ry'Uwiteka aricara hano yarumye iminwa yakawutse wajya aho ntarya urumva baramusomamo sida baramusomamo imyaku baramusomamo imivumo baramuturagura hasi baramuhebebesha yabuze abana abandi ariko se none njye sizatura hasi nzabaha ibyabo bagenewe nawe uri umwana w'Imana Baraka ufite umugabane ku byaso turebe umurase natwe agira ishusho yacu none Imana yicwa n'inzara bayisohora mu nzu uvuga ngo neva ntabwo Imana yisohora mu nzu ntiburubyara ariko turakabakaba Imana turakabakaba mujye mubwiza umuntu ukuri
tukabakaba kugira ngo twene menefa dukabakaba aya magambo nyaza narunguriwe ngiye maze imbishi ndi ku musozi nibwira ngo numbesha guha abantu byabo nakwitwa umuyobozi nimba kumva ngo ra muntu ngo ni eliminante ni umuhanzi ukomeye ngo afite ngo etage ngo afite amajeri kuzimu urawo ujyumva nawe ngo ra muntu ufite ni komeye ngo ajya kuraguza wabyumvishije ariko kaburi umwemera amana isuma byose numva ngo ari gusaba umuntu yamanuye hasi ndi gushaka urutonde rw'abantu bihuse vuba vuba hano bahabwe ibyabo umunamya ngo urabona kutavuze kwihana wose nzi umuntu washuje arihana bagushora mu nzu kwihana wowe waba wihana kuki wagubikihebe ubu ngubu baraka tuvuge kuri mutoya ufite ibyiringiro kubita 40 nta kamodoka 40 nta kazu nta mugore urakomeza wiringe ngo imari zakugirira neza no sinyami zaguhamenye urakutse uzasirumisha iki urakubita kame mu gitenda kubera gusaza ndarushye ugiye kuza umwana n'umuteze diabete umwana za rubaga impande wabuze inkwano 10/20 uri gusenga iminwa yarumye abandi kurya neza amafi batohagiye igihugu ni uburyohe uraho wasamye muri Kigali abahanuzi ngo barahari ngo badanje bari hese nyine hago mujye hago ubutaha muzafata ibiti mubakubite ubukire buratwishe murahanura ngo muvuge imana mubirukanye mwabasore muri kubura inkwano muri kubura inzo mubirukanye mu mabare mujye ngo uranze muri gitakiri hehe kiri hehe imana ishobora byose baraka nabizi ko bambwiye amakuru yawe uri mu nzu y'abantu bizera uri kumva y'abantu bizera namenye amakuru yawe hapa bari umuntu wize umwizera amana ndizira kuko umugisha wasuko ugomba gutemberaho ariko hari ikintu cyawe ufata wabyumvishije ni iki rero nuvuga ngo kugira ngo izina rya suko rituke cyangwa uwanyu umuryango ati nta mana bakoreraga rero tugomba kukirekura amafakazi wanyu nta mupasteri w'umukenye nshaka arakabunza ibirago none se ikuzimu ni ukurira no guhekenya amenyo munyumve mu nkurikire bakunzi ba Paparaka ikuzimu ni ukurira no guhekenya amenyo bara ninde muntu uri umugabo wabuze menere vare ujye useka nago wabona se waseka menere vare itatanzwe ikuzimu rero bari kuzimu arafura senka ntimiyo yabanye akayiba ntayishure ibwishu ni umunezero soka na vebuti yawe fiti vati yane kubisemo yanga kayitira kase muze kanje kayisoka mu gipango kajya ku ishuri ti bishop parage bishop parage baje bananzamura mu maranga bakampa bishop bakampa musenyeri bakampa bagira kuba bambonye mpagase bagenda banzamura muri titire none umuntu akaza hariya ngo tuzajya mu ijuru kureba yabariyo ujye utera inzara yawe mu ijuru urya rimwe nk'umuntu wagira ngo uri impunzi uri inzererezi kujya kureba abari ujye kureba Aburahamu bafite amafaranga yabo bantu z'abandi bubatse amateka ujye kuba igisambo sha ni kuba igisambo mu ijuru sha urabakokora barubangura barya ngiye kurya amafaranga yabo baryoshye ujye kuba igisambo sha ujye kubyisaba mu ijuru sha ujye kora iki takagenda njya mu kuzimu nta migambi nta n'imirimo ndi kuzimu nta mirimo nta n'imigambi usinzire hari wajya mu ijuru Salomo wubatse amazu mu isari hari marya neza umwana ari kujya guhamba akifuza kuba gutura kwimva y'umukire wanyimurira hano kariho ntura wajya hari urebe irusororo hari igihe umuntu ajya atese kuhambura nk'ibera hano hejuru y'umuntu ya imana ridukore bitangaza wajya kujya mwijura wajya kubana rubangura hangira mukokore ajya kubana Salomo atangira mwibe ntawe uzajya ujya he wagisambo uri umukene uri inzererezi urasamye ntibishyura amazu y'abandi ntamenyere umwe ajya mwishyura akamwirukana umwana abandi barya saa sita ntago arya yabuze ubwishyu bw'inyana nta mituweri ugira ntibishyura ibishingwe
urukumva ni ye nta menye nta iranga muntu ugira ikikuranga aba ntacyo ubuze bagate kwatanga magate urabuze ubuze sengse gutanga iki ikikuranga none ngo nje kwikangira mu ijuru uje kudukokora zamukiro narubatse inzu hano zirahanga mfite imyuka yanjye nziza nje kuturana nawe shwi ahubwo nzashyira habarinzi ushaka kuntobora inzu yanjye mu ijuru ndiyo kubira vuga ngo umwishwite katangaza n'ubukire nta mubabaro wongeraho no mu ijuru nta mubabaro mfite rero muri kumva biravuga ngo wanezerewe imana izahore mu neza ubu ngubu hanga hano urumva ibintu bari bumbwire urumva ushaka mwisi nabuza bo niba ariko mu ijuru zirukangirayo ngiye kunyibye ubusa ye nasame bajye bantura mu kanwa wakora hano warumva ishangari k'amagambo tera imbere fire none yanjye rimbe pasa ntiri babandi kandi ngo yatuye ijana muri babandi basaba iki amafaranga turi babandi hose ndagusaba uri afite gusa nkaba bara nagusaba amafaranga yawe unampaye n'ibitanu nabishyiramo esanse ubanje wabuhombye rwose usabye amafaranga wakwikora kwakubera amavuta yanjye uyubaha ndi n'umuntu w'umugabo ukampa bitanu nabirenze nyabugwa kubera amafaranga make mfite unavuze ngo ngwa amafaranga sinatinyuka no kuyaguha ufite miliyari ukaba miliyoni ijana wampaye amafaranga habwo bati imana habwo urakoze mana mbonye umuntu ngabanyirizaho kuko ubundi banki nayo kugenda ikuraha yayo wayasaba rero ndabwira abantu ngo dukene kuva ku rwego kujya ku rundi tukajya ku rundi ni muve kuzimu ninde muntu uzi kuba umuntu azamutse kera bagitangira gufungura convention ni abantu baririyo nanjye nagiyeyo ngura iyo gihe nanjye yaguraga petit fanta ndavuga ngo petit mitsingi urikumva fanta imwe ntoya kari bitatu iyo gihe sinzi ubu bushobora byarazamutse ubu ngubu kari bitatu none uguru kw'inkoko nagenda bati mumpereze inkoko kuri amenyereye kurya inkoko yose nayimariramo niyo mpamvu ibundo rimeze gutya ibundo ngira ngo niyo bagiye kuzana mbona bazanye ukuguru mbona bazanye ifiriti mbona bazanye umuceri ngo inkoko bose 30 mili mbona barayizanye ngo fanta zitatu bwabo ndi butoye mbona hafi mu masenkanti mpaguse n'imyuzo ariko ayo ni amavuta agutegurira kubana n'imana nyamwira imana ngo umunsi uzaba umpaye itorero mu isi kirenze nzagira igitumanya kubansuhuza mu kiganza rero mbaye na mudugudu ntaramusuhuza mudugudu ntarasuhuza akagari ngo ngiye mu ijuru gushaka n'imana ziriya ndirimbo zabo mudugudu sindamusuhuza sindasuhuza akagari sindasuhuza gitifu none niteremetse baburahamu bubatse isengero basarimu bubatse amafaranga ubutunzi bwabo bafashije abantu abagabo barahanga bakome muri ibi bihugu hano hano iwacu bafashije imfubyi abo basi na Gerard batugaburira urwibutsa akandi tukaduhaga none ngo baragiye ngo ngibafanye ku ruhande ngibashyize ku ruhande bafashije abantu ngintiremetse aho ngaho mfite amavunja ngo ntirobanura kuki none umuntu imana ahe amafaranga n'ukundi avuna wewe wewe byo bigusaba usaba umubu ubwo muzicara hamwe imana y'amahoro ntiyabashuke ahubwo ni mwegera abahanuzi mu bakurakoreho mu bafana amavuta mpana kuza ngo ni babandi ngo bateye urasamye hariya uri muri aho abandi barimo barya ibyabo dusengeye abakomeye muri iki gihugu hano bamaze kuzamuka abandi bageze kure uravuga ngo ni babandi turi kuvuguta baraka turi kuvuguta nabwiye ko imana yo mu ijuru itankoresha simvuze iyindi ariko imana yo mu ijuru kumwe nanjye yaso imana yo mu ijuru nitagukoresha uzikoresha uzifashisha ibindi oya ntabwo yabikora ntabwo yakorerwa ubujiji utakorana nanjye uzakorana n'inde wundi Aburahamu warakoranye afite abagore yarunguye umuja yakoranye na Petero yaciye amatwi yakoranye na Dawidi mukawuri yaramwica yarunguye mukawuri yaramwica
ikorana na Petero yakwikorana nani na Salomo yarengwe 1001 ngisubwi akitakorana nanje na Sauli yarishye abantu aha ikorana nawe none surashije impamvu takorana n'icyo shinje kimbwe ti pasta ngushinje kingiki nye kimbwire we nkawe nyine ti pasta ngushinje iki mu gihugu hano we nacyo nagushinja nge se kitita korana nanye nyine nimba aya magafu yose yarabuzuye nabite ngo barabahanuza amadega kuri kumva ariko bazi gusaba imbabazi ngiye sindakora ibyahanga ibyabo none impamvu idahagarara nanjye bwanze kurana nanjye yabifite ibindi bindi gendera yabifite amoko yabifite uburere yabifite ivangura yabikunda abazungu kuko bose bari abazungu yabifite uruhu ivangura ruhu idakuranye nanjye nkiza abasazi nkiza barwayi abashonje abahaje barye none ngimana iri kunkoresha niye gukiza abantu noneho cyane cyane ibyo kubwiza cyane ibyo mu ijuru byo numara kubona ibintu zakizwa rero no baraka eh namaze kubibona numara kubona ibintu zabonye imbaga z'Imana nako ruhonze mu mubiri muzima wasinze ukuntu uzatambuka ku mukobwa hariya usangiye uri kumukunda fiance umwe kwezi kurashimwa kurashize wabuze inkwano wabuze aho uzamushyira mumbwire ngo urishimwe gukiranuka ahubwo wuzuye amaganya kandi nta munyamaganya uzabona Imana eh ntawe ruhonza mu mubiri muzima shaka abantu bakorerwe kandi bajye bahagarara noneho bavuge bavuye bakoreye tijoye n'Imana ye barafashije nubaka inzu joye n'Imana ye barafashije nkuru bukwe gutyo none nuko bazabashima gutyo ntawe uvuga ngo abona ngo Mana joye n'Imana ye barafashije ngura kamera nziza joye n'Imana ye barafashije ngura ivatire nuko none mu Rwanda hose ngo ijambo rigiye kuvugwa yewe n'Imana ye baramfashije umugabo wanjye aragaruka jewe n'Imana gutyo utabivuze ariteza ibindi bibazo we nakoreye mu izina rya Yesu hari abavuga ngo kwikina uri kwikina noze ndi kwikina n'ibyo nkora noze mvuge ko ndi gafifiri ntabikora nzaho nabikuye nzaho bivuye muri iyi minsi nzo bivuye kandi ni ibanga ryanjye n'Imana yanjye aho mbikuye naravunitse narababaye natesetse kugira ngo mbigereho kugira ngo abantu bose bakure vizuri uguze nawe pariki uze kundeba utegeke nzaba ndi umwami alo hajya bikonde alo be uragana utefasha kurira muri confession none utavanga n'undi amaturo oya atserani ya nani yawe yaravuye 12 zawe uze kundeba mu rugo nyane convention shaka inkoko gutegeka pa kuvuga ngo ngo urabona ngo nta oya wirukanje vani wangu tubona ibintu bikubaho nuko ndi gahundi hari niyo kwa vanga arobe nange kugira usizi gira vuba vuba ndazi ko wambwiye hugeze miliyoni 20 kuri konte mvanira he yebyiraho ngo bagwa none ngo ndatanga amaturu hajye amaturu no ntabihari mvanira 20 aho ngaho ngiye kurunke muri kibazo urabizi kuko abigenje muri ya gahunda yacu ya deliverance yo kukira utumvanira he yebyiri no sinzongera kuvuga ngo zari tu oya amaturu bayo tukiyemo niyo systeme none njiye mi ntwikanje niyo gahunda yo none yo kata nono arako abaturo iyo musingira mu duka yanyu ndagenda mu yajoni Joni hutefumbe za muduka ari yawe niyo ngendamo uzikuru wayibonye urabizi wayibonye ni byo nkikorera mibyo urumva none ubwira umugabo wawe urabizi ku hera agiye mujye mu rugo musenye mbe kuri konte mumvanireho kamagata nkine kujya kurira hehe convention nibyo ngani uriko da wigishije nabantu abantu bumva ko gusenga bihagije gusenga bidaturanye no gutera imbere yewe wowe ni mutangiye business yawe uri kumva mbabari ugiye nsa nyote igihumbi yawe igihumbi gusa muri business yawe ucimpe igihumbi ngirane mu rugi wanje ngutere nko cyane upfunda muri business ya igihumbi uzambira ibintu zabo nimo nagiye gutangira business arayikora mbaba simwe si turo ntacyo gusabye nyote igihumbi cyangwa ayo nahishuri ugomba kumva apa kuvanga uramba za miliyoni hoya hoya ntarenga kuva kuri bit kuva kuri igihumbi kujya kuri bitanu nginyararane urikumva none mu gitunya kugarurire kubwiye ka rubi yapfunde maze urebe ni mushaka kugira ngo hit wabyumvishije ushaka hit muri biro ushaka kuzamuka mu mwanya genda nguri nzakwihimbe tungurira
nimbiri hinyenyeri nimbiri hiki wabyumvishije uguza winjire muri biro uyambare nta muzabuzika hunda yawe nzanyirarana eh nanyirarana ngewe umvishije babyumve bose byumvira hano condition kuirana hayiguha mu gitondo hayizindukana urumva kaje uyambara nimbaga z'Imana zindi kuko Imana yabwiye nani ngo fata umwitero uzabika itangaza umwitero wabyumvishije nimba umugabo wa nimba uri mu Rwanda hano cyangwa ushaka kungeraho umugabo wawe abona uri cyo ntazi cyangwa umugore wawe we nzakwereka tekiniki imwe gusa imwe ituma uwo mugabo nagenda cyangwa akongera kujya mu ndaya ahubwo nta nicyo nzajya unamba n'amasezerano ari hafi aho tuyagiranye nawe tuzankubwira nawe twandike ati pasi rampa agatambara nzankihanaguza ubu ngiye kuba mama bebe ngiye kuba switi ngiye kuba hani ngiye kuba bebe nta mafaranga usabye ariko nyuma yaho nanjye nuko ibintu bikomeye ku buzima bwanjye kugira ngo kuri banki kazana yanjye nkarya nkaramye nuko niyo mavuta ndi munono bayumve bose abanyarwanda abakongomani we wasikia rwa Kiswahili wasikia rwa nani ya Français wote wakuje tuwariki tuwariki mikononi zao mabaraka zao bahabwa umugisha baraka urumva rero ndabizi nyine nkoze ibintu hano baba turabona mwirinde uririnda upfa abandi barindi ngo batabarwa wowe kuracyo ngo usabye se oya buryo umuntu w'igisambo aragaragara ikimwizi bakita iki ikimwizi mwizi njye mbikoze kugira ngo nzamure icyubahiro cyanjye nzamure icy'Imana babyumvishije nzamure icy'abandi bantu bemera aya mavuta ndi gukoreramo muri uyu mwaka ubu ngo tangaza uri hari barakujya uhora umbaza ibi bintu kandi umbaye ati ko hari abantu nigeze koherezaho cyangwa ko nanjye wankore kwakoze ibi nyine bikunde ujye uhora unyishyuza nanjye nkwereke ukuntu ibintu bikorwa makumyabiri n'itanu irashize nshaka gukina na budayimuni nk'ubu ngubu abantu bosheje burushete ukumva umutima ugiye kuvamo uzere kutambuka ahantu abagabo bagaramye bariya bagikuzimu nawe ngaho ugiyeyo ngo tugende nawe nkujyane nawe nawe ukire hari ikindi kindi se ugatambukana bari kwirira inkoko nkaho utakoreye amafaranga bariya bagikuzimu ingo ya iranze uwayireka wowe waba uyakuye se nyine ni ibisambo nawe ugira ibigisambo noneho rero nta muntu uko wayiguraho ntabwo burakwiye nka buriya wabukora tukunda ubuhenda yavuye mu nda y'umugore anyuraho wanyuze mwose amezi mwese mwabaye mu nda amezi icyenda mwavukiye kwa muga cyane muvukira mu nzembe bose tuyi nda hariya mu cyaro none wowe kuko utagera ku rwego wowe cyangwa uri umukene urumva nagiye kumpasa simba bwiye izina rye ansiga ibintu ariko ngeze mu ngoma baguhumanyije nabo ati hoya ibintu bimpeza imodokari bikampa n'inzu nziza bikampa n'abahana bikampa no kuvugwa nta kibazo usanga bya bintu birakora rero birakora niyo mpamvu nanjye njya kuri mvura nkagarama kandi nta muntu ufite ikibazo nawe nta kedi ijya ningira banki ngira urumva ariko rero nabwira abantu bave mu buyobe bave mu buyobe iri gutanga amafaranga yawe ushyira abapfumu ushyira abahanuzi ngo babatuye hasi guhebe base guhebe baniki nyereka umuntu wubatse etaje kubera avuye kwa aho mwazumbaza ajye wambajije ngo ninde papa king se ndi wubatse etaje uvuyeyo mu nyereke ngo uzajye uvuye wanza yubaka ya nshaka nyine nkora ibintu bitandukanye n'ibyabo kandi ikindi ngiye navuze ko njyewe mbisubiremo hano uko uzagenda kose zabyeme andi kristo choisir prophète choisir umuhanuzi choisir choisir icyo zanga niwe ngo umuteka miko nta mafaranga ushaka kuzafata ushaka kureba ibyawe amafaranga umuntu ushaka gufata asa yampa nyuma nzi ko njye nungora bira bira birangiye imodoka uzishyura numa kuyigura nzakunda bikoreye
nyo kwavuganye tangira usana mu cyacumi amashimwe byose nuko nyine nta kunshika uza buri muri agenda y'abantu bakorewe kandi y'agenda umuntu kuzayisinyamo yego eh ariko nize kutazanyishyuza agapapuro ko ndakandikabo nzanyishyuza rwose Uzasabira mu bigasa byanjye. Bibiravuga ngo intama zawe ko kwa shebwa zibara. Nawe uzanyuramo nawe nkubara uri mu kayi. Urya bizagenda bine. Urumva ntabwo warya umuntu agwesheye umugisha aha nawe kwambura. Nyuma reka twiganireho gatoya. Nkuko bavuga bati abateka mutwe bike n'ibike uwo murimo w'Imana muri no minsi ubona uti. Yarapasteri bigize Yesu. Bigize Yesu basanga ngo mu biki mubonye tu umuntu agwe hasi fa ituro ryawe nawe ugira icyo ubona urumva atuye umuntu hasi kugira abantu bahabuke bagahita batura sinzi mbaba bibigenzo y'ibyo hari kintu mubonye itangaza ati ya faya ngo baba mute mutura agahita yikorera akajyana mu rugo rwiwe akagura umugore imyenda akagurira abana amashuminevare kandi bwa muntu buciritse bwo hasi nta bwa muntu pastor muri Tanzania bita Jordani uri bamwita nani nguruma urumva we amafaranga ahereza abantu wabyumvise aha bana sinzi mba kwikiganiro kiwe Jordani uyo mubona nubwo ngo wazura umukene akabaha amamiliyari bagafasha abantu ya matu asubira muri bo kuko Imana yamuhaye ukunda kuma kuzamuka nimba afite nk'inzu ebyiri za etaje akodesha yumva ko yanyuzwe n'amaturo rero asubiye muri ba bantu bakazamuka bagatera iki imbere hebwe hano rero umuntu ashyira mu gise cy'akirukorera ahaguta imodoka ituciriritse ugasanga ejo ahinda nuvuga ngo ntago banyurwa ngo ubu ngiye ivatiri yangira nyuze ariko abandi banyurwa ngo mba kanje ndiversaire banyemere mu mujyi nge kurira ngo za convention kandi uri kurya ibyuya by'abanyarwanda biriwe wiba ngo bakore ibitangazo urumva rero nabina nyama mbamagane birinde uwo mwuka wa sekibi so nuko mbivuze mu rero ne urumva ko uyu munsi revival asko itarya mwuka ni mukeya ahubwo hariho majiruje mu Rwanda huzuye za majiruje kubera inzaye mu Rwanda bari kubaburaka majiruje iruzuye mu Rwanda apasi yo mu Rwanda benshi bari kureba mu imaginoire majiruje yo gutse kiniki ki kwa nakadodo agafata inani ibuye agahinduka umushwe niwe kura muri imisi majiruje muranduzi ngo yego muvuge ngo fire ati muruzi iki ati bishop dore abantu barahebebye tayara urumva rero ibyo ni ikintu kiri kurira mu Rwanda babe maso cyane so birinde kandi bindi gukorana n'abantu babatimbagura hasi bakabarya ibyabo niba kwani nako tubaha ibyabo tubaha ibyacu dushaka kubaha ibyacu twebwe noneho bakazashima nyuma ya ni mu barya ibyabo mubaha ibyabo numva ni umwe byatandukanye ntabwo nzabangura abona ko ngo ngukoreye aka kantu kuko nanye byaramvunye kugira ngo mbigere kwizo mbaraga urumva nabivundikiye ntabwo nazituye mu muhanda nagiye gusenga Imana irazimba so rero nagira ngo namenye ko ubukire bwanjye buri mu maboko y'abantu ako nakoreye ya tamenya ko ubukire bwawe uri mu maboko ubukire buri mu bantu bagiye gucuza gataro kabaga igihumbi cyabo hago ubukire bwanjye buri wa wundi wari ufite gataro akaba afite iduka nibwo ubukire bwanjye niho buri sanza mwumva kumwe ufite uko nkubwira wabyemera wabyumvishije baraka hari uzantuka turi ibi ni bya satani ako ngiye nsacyo bimbwiye nge nzabikora nkuko Imana ibinyeretse so rero noneho rero sinzi ukuntu nzanyura mu mujyi mfite abantu batanu na haiduka rya miliyoni 2022 ngo ntahane uzacura miliyoni ebyiri igihe nzaba ndi patron nzamunyonko mbanjye ubukebwe buraje nje nakira ko kugira ngo ngene mbanze ry'umukodoniye mbanze ry'umukarani desa yiwe ngi papa baraka nayo nkurye senkanti yawe nzambanza nguhe noneho tuvugane nyuma ya bira niko bimeze kuri uyu musozi shaka guha abantu imbyaro bamara guhabwa urubyaro rwawe warubuze tukavugana ya ndi kongiye kurangira uko no ku mugaragaro ntabwo nzakora uvuga ati urabona ngo banza ngo mpereze ngo ituro
umpe bya 10 oya inukuza baraka tukicara nzafite kayi yange bizagutungure ukambwira ati ngiye mfite iki ngiki ngiri imana nyese ko ndi buryo gwa rupapuro nka rurya urumva baraka bizumva nazinyunye muzazinyunye mu ndari nyinshi mpapuro urukumva ko zabyihanganye ko nabisinyiye urabyemeje imbere y'iki yimana abisinyiye nzaza byizo mpapuro urukumva narabyiyemeje ubwo nimba izo nzanzirike ngiyewe baraka afimyaka 25 nkeneye umugabo nkeneye umukobwa wandike nduryo urureba kubwiye ati rero nibindi bindi bikurikira ati mani bane na genda rero uko byine uzanga ufite wese ntago uzashika ntago kanza wakorewe sina ryawe naramize ibyaye byose uvuzashikire bara niyo gahunduka ati hari ubureno bumve ko ntibihwanye na byami n'ibyabo bazi byo kubanza kubahebebesha kubarukisha batura hasi no kubanza bangiza bagatura amafaranga yabo pasi akikorera akajyana iburayi akarya amasamaki akajya kunywa za riceri apasi mu rwanda abasinzi na abasambanyi benshi ndabazi abandi barara mu bubyiniro abandi barara mu bubari abandi abana bakobwa babandi bato batoya bo muri korali barashize apasi barabonunye urumva ndeme ntambara nzirwane ndabavuga igisenge n'izi gaho katazabo ahantu kubanga rero ntabwo bafite ariko bazabibazwa ndaje rero mbafashe mu byukuri rero urumva baraka urifuza amafaranga kuri mobile money yawe cyakoze kugira ngo ubone abantu bagufasha ndabyifuza byose izina ryawe ndakamira urumva rero baraka bazubyumva ibyo abaterankunga nkeneye amafaranga kuri phone indi kamera yaturiho njye ninjye bize kubyivugira nuko ati njye nimiranye 0.8 nitwa barakamwe ne runaka ndifuza ko abantu bankunda bakamfasha umurimo w'Imana ngahita ngatamira akanja kanja wabo umisi mike haguwa reponse y'ibibazo bya njye na Yesu ariko si njye wikora njye na Yesu murakoze cyane reka tubashimiye kuri uno mwanya mwaduhaye kandi buriya abadukurikiye ngo babyumvise twagiye tureba impande zose tureba bari kubeshya abantu bitwaje umurimo w'Imana bakabari cyocyoro twabo tureba abantu bibwe abantu bapfapfanye ariko n'abandi bazima barahari tuzabakorera ko dushoboye kandi batangiye mu byo kwabakoreye urukumva Yesu yarazaga agakiza impumyi bakabibona bagatanga pome Yesu yaraza akazura abapfuye bakabibona bakajya gushima izina ry'iki ry'Imana ntabwo Yesu yababwira ngo muze mutange ibyanyu rero iyo kintu niyo mavuta ndimo rero ndabizarwangwa baragita ndi Kristo mafuje mafu ariko mbona uteye imbere barangita umuyobe je mafu ariko mbone abana b'umuntu bariye baranyita umuyobe mbone umuntu avuye gataro kaza byihamirize baranyita umusazi ariko nsare mbakiza nta usenzaze mvuga ngo tifata imodoka burayibonye ngasara ariko nta ari ngasabye bisase ari usandwa ngo rurimo kingeze no kuri ubone icyo kwavuganye kuko nabwo ntuzava ngo passage kumbi hacyo ngusabye baraka Imana ishimwe cyane urumva rero ko rero baraka rero abakunzi ba baraka ntabwo navuye ijambo ry'Imana ruhunziza mu mubiri muzima ikuzimu n'ukurira no gwekenya amen kandi kuzimu nta migambi kandi gutekereza njye sha byanditse niko birivuga uri umwana wa pasteli wowe ikuzimu nta nibeshye se aha ikuzimu nta migambi kandi gutekereza mwana wa rifi yawe hano baraka urumva nani ruhunziza mu mubiri muzima wakwishyuye abana amashuri ukotuzwa ruhuka ugahimbaza Imana uri kumva uwo mwana akunze kubaha ndikwaza bamugenza rero shako nawe umwana mani kunda kubaha bagira ikundi bakugenza iyi interview ivugiye hano itariki uyu munsi bakunzi ba Baraka TV imuhaga umugisha dukundane ushaka kuvugana nanjye uzaha amafaranga ye simukorere ntayo uzampa mbere ariko Baraka nzamvuga umuntu wavuye angana akoreye kugira ngo azigera akora tushegarijwe akagira ibindi bintu yonona mu byo namukoreye
zamuye igihe mugiye ati amezi abiri atatu gahunda yawe ndimo ndayikukirana neza yesitaye gutya rikumva ndimo yakuba gutya byamakwa gutya kumura atatu yicare mu bye cyakumwe cyangwa business yiwe cyangwa umwana mu ishuri yabuze ubwenge harakanuza saza mu rugiwe rikumva ngira kantu nkorera kubana geste Yesu atujya kubona ari bakumpumye urufumba bazo mu Yesu ibiro zibyo baze mu byumve Yesu atujya kubona siga iki impumye abana ba mwishuri ntibikunda mu gikapu cyashira makara mu gikapu kiwe nundi shiremo baje mu ishuri abana bakore hiti ibintu nkibyo urufumba ntacyo nzagusaba Imana ishimwe tuvuge nimero hari umuntu uraza gusoza kino kiganiro nanone baraka rero gisinkira comedy kandi sinkina njenje uko nsanze abagabo bafite indege bazihawe n'abantu kandi bakoreye iki ibitangaza nagiye gusanga mu Nigeria mwishize ngeze yo mu pastor arambwa ati impamvu mu Rwanda muri abakene nta bitangaza mukora mutura abantu hasi wanyu gutura hasi ni igitangaza uwo muntu yatura iki si bitanu abantu ijana nangahe ku cumwe wishyura sare ya miliyoni urumva wakira ariko fata umuntu ucuza gataro umuteke kwa rubangura hariya muri shop ya kaga sibyo ubwo waza umukene gira abantu icumi ukoreye ibyo aho nahambe impamvu dukira twakishije abandi niyo mpamvu natwe dukira sa n'ibiganza byawe arafata arambwa ati rero nkubatije mu mana y'inshire nguhaye impano zo gukiza abantu mwina na Yesu Kristo kwata ndazifata rero ngira abo nkoreraho bake muri iyi minsi niba ubona uracyambona ku social media abantu bikorerwa bari gufashwa niyo mpamvu ndagaramye niyo nakorera umuntu umwe bara ubu ntubona nk'umuryo umpaye ikiganiro hano reba icano ihawe ukuntu imeze n'ihana n'itoya ugasaba mu gitondo katumbagiye hageze mu bihumbi ijana uri gufata miliyoni yawe 200 yangiza wiruka ngo ati mbonye ibitangaza mbonye iki ibitangaza ubwo urumva nkivunika se sasa mfite abantu nk'aya 20 si miliyoni ebyiri se oya ni miliyoni enye nenye bampa desa buri kwezi bakorewe ni miliyoni zingahe mbanyura hangangaramye ndi hiti byatangiye yo ntiriwe mvuga ngo ndiye kwishyuza bwa guhumbi buri bumpereze ubuciragureho bitatu ndashaka gukora ibyange noneho imani ntabwo wanyambura noneho ubyumve hano ndavuga ngo nibapfu muhoya Yesu yaravuze ngo barakatangiye kugira ubwoba ntabwo wanyambura nzakwambura humura nanjye rero ushaka kuvugana nanjye ariko na Kanimba afite nimero ye bamushakira ntacyo musaba irandwara ngo ntikira ariko amavuta mpawe nibyo maze kwizereramo mu buryo bwo mu mwuka sinkizerera mu mana izatanga ubugingo gusa nizera no mu bandi kuri uwo mwanya gakongera ikindi kwa gifatika nawe yamvugisha nkagerayo nahishuye ko namusiga n'ugahanga kandi uri kurabikura neza naku biganza bibiri naku magura abiri nicyo nakora gusa nta kindi Kanimba gahaguruka akomeza akavura abantu ya okay rero wavugana natwe ni police 57 788 382 uzumva kuri amasubiza amafaranga azabikubwira mbiye kumukora igitangaza azabikubwira nzamukorera mbere Imana ibamugisha Imana yacu yera ikiranuka Imana nkorera yampamagaye muri kinyejana ni ngewe nabimuku ndahari kugira ngo nkorye isigaye ku isi atangiye ndi umwana ndakuze niyo mpamvu nawe wemeye kunkoresha nawe ibintu by'ubutware bidasanzwe urakoze kukubi yose amen yes cyane